Nitwa Norbert Regero abenshi banzi nka Digidigi. Iteka nezezwa no kubona abantu bashimishwa no kureba ibyo nakinye. Ariko ibanga ni rimwe, iryo banga nta rindi ni zacu.tv.com. Ese wari uzi ko ushobora kureba filime nziza kandi z'intoranwa nta mafaranga utanze? Nta kindi usabwa ni ukwiyandikisha kuri www.zacu.tv.com cyangwa ukadownloadinga application ya Zacu TV muri telefone yawe. Downloading application zacu TV nonaha maze ubashe kwirebera filme nziza na katuni zibereye abantu. Zacu TV. Ndagusaba kunyumvira ukaje ugendera ku mategeko yanjye bitaba ibyo ntago tuzarubanamo ngo bikunde. Ariko numvise ko matarakora ubukwe. Ndimbwa kanengwa, ndimbwa kanengwa mu byumba baturaje muri gato, ndimbwa kanengwa. Ikindi yarize yaraminuje. Guhita ufata umwanzuro ngura mwirukanye nta kibazo mwagiranye kigaragara. Ugomba kumenya ko dufitanye kontra. Noneho gushatse kuvuga ko ariyo mpamvu azajyana inya hejuru akanye ku mutwe nkuko yaturutse muri kampani. Ça va en France, oui? Ok. Ça va, ça. Oui, oui. Agatoto, c'est très bien. Aho uri wa Karil? Wengiye ngize kuri. Buri ya muga tweto wahiriwe cyane. Waratombye El Cave. Uko uyu mutoni? Uyu mutoni uri kwara mu rwanie turamuhirimbanira tura hafi ku rwanda. Aka tubega kadukubita indobo bikanga kubita ingunguru tukagaruka gakubiti. Ijene kandi bikanga. Ariko ngiye wika ngize kuri yo mutaza kunkunda Karil. Ngiye rwanze nari kugira gute se? Nari kumukunda mamuteteja nyine akaba mutoni nyine nuko nyine byanze nyine ako si ubutambeke koko wamenya gufata neza umugore gufata neza umugore se bisabiye ehe ntabwo gufata neza rwose ntabwo ibyo bintu bikomeye ako umusore ibintu byose aba yabyoroheje wagira ngo wibera muri paradiso ese siperasi ahubwo ipari ndagera yone kumva kujya iburayi ari amafaranga menshi. Yabyumva ko gukora amafaranga menshi nyine kujya muri izo ndege. Ariko kandi noneho ntabwo njyewe nshobora kukwemera yuko wagenda tutabanje gukemura ikibazo cya Nyiramana. Rwose pe ikibazo cya Nyiramana nyine reka tugurishe iriya sambu. Sebo reka nkubwire rwose ntabwo byashoboka pe. Ntabwo byashoboka ntabwo nakwemerera kugurisha iriya sambu amafaranga njyewe ikishishikaje. Nuko nyabona ngahita nyahereza Nyiramana. Mbese nitugurisha ntibaduhe amafaranga menshi? Turagurisha baduhe amafaranga menshi nanjye ndabikwemerera. Mbite nkuraho ayiki? Aya Nyiramana tuyamuhe none asigara nanjye nyagira urugendo ku buryo ngeze n'iburayi hari n'igihe naronkerayo nkakora n'akazi nkazana amayero. Ntabwo se ubyumva? None se se buri kuko kubera amanyanga yawe ukora uriya mukiriya ko wamwirukanye ngaho mbwira rero undi muntu w'ubuduha amafaranga tuyakura hamagare kiramo za nimero zo neza zanditse njyewe muhamagare nyina nyereka ntabwo ushobora kumuhamagara tutazanahurira no mu nzira kanga no kumvugisha. Ni wowe ugiye kumuvugisha? Wowe nyereka za nimero ze zinshyiriremo zinshyiriremo muhamagare none wo mwigishe ngiye zinshyiriremo se buri ko kurangimisha wowe atandatu kane wahamagaye eh akira eh eh ana mushita nanya miriho ariko se mfata kagatatu se mana nyagasene se kibugo njye niba hano uri gushyira ni hehe ahubwo se ntagajya haga he nyamazo se wari ibyo wahere yujya ni gifundikire no kwigira imbere nibura umuntu avuga ngo wari basi nta nubwo areka nabari hanze nabo bakaza bakajya
ariko zirabahorana mwari kureka tukazigaza igishyushye uko zipfundikiye neza wawe wabirangaje abandi ntabwo baraza mwirirwe da sawa Alo! Oya ntago ari Superancien ni seburi koko noneho muvugana. Reka nta bintu by'amadayimoni ariko za madayimoni avuye koko nawe. Nta madayimoni! Oya! Ahubwo nagira ngo dusubukure iriya gahunda. Noneho isambu rwose witware nta kibazo pe. Miliyoni 10 twarazemeye na harya ni 9 oya ntacyo ni 9 ni 9 nta kibazo 9 rwose nta kibazo uyi byangombwa se ko bihari twazahurira reba kakaba ari hahandi hari ariko se nta bazimu nta badayimoni erega kiragiye nuko nari nasomye agacupa kandi nawe iby'agacupa urabizi ubwo ni gahunda nizera ku sawa kumbwira bigenze mu ndamurangije ariko se buri ko kumbonote arabyemeye atabyemera se arabyemeye nyine ngiki ngaho rero ngwe no tusanga abashyitsi n'umuntu ari waruze ngo ngeze buri ko ndakina nge Namutse. Mama isa mandaza kwa. Ushaka mani ni chamata. Nereza kura ya na chibazi. Tuno duto. Nitwa turiwazi. Mwana isha la duko ndo cha. None se kwa mugabo ntawe ndi kubona ntabwo agikorera hano. Mugabo se. Abagiye kurango. Kubera ko nkunda kuza hano buri munsi n'ubwa mbere nsaze yasize undi muntu. Ako n'ubundi ni ugutangira kumenyera n'ubundi azajya ahansiga kenshi harya nta tanu ushaka kankongeze murakoze cyane ndaje barangira n'abandi bakiri murakoze nyiri naho ubundi kare mwihangane ntabwo ari ukubasuzugura ni inshuti yanjye ya kera inshuti magara ya kera twaherukanaga kera yari mpamagaye urumva rose nari kubura kumwitaba rwose birumvikana rwose nta kibazo rwose papa ngo ni Jean Pierre Domuto wari uguhamagaye Jean Pierre Domuto mwana wanjye Jean Pierre Domuto agiye gushyingira umukobwa yari ampamagaye rero tugomba kunayira ubu kuba ngiye kujya i Burayi nagiye i Burayi moto papa wawe ngo agiye kujya i Burayi agiye gutaha ngo ubukwe bwamwe bw'uriya mushuti we Jean Pierre Domuto i Burayi nyine rero njye ndumva nta gitangaza umusaza aba akeneye gutembera ariko se muka ariko ni mu ndebere none se ko nta kintu mwafunguye nimufungure murye nimurye muto twabategereje ngo mana yanjye uyu weza gutegereje hano ni wanyu agira se ni ibihe kibonka sizemo ibihe nta bimaze uravuze ngo kibonka ndiri inyama kibonka ndiri inyama fata no ku kirayi karimu ntiyaje itagira gusa akaba afashe intagati gutya karimu fata ntagati kuko fata gutya rwose yabye bishobora se oye reka nze nkwere reka nze nkuzanira kufatisha oye ni wari mose kiriye ne ari ni na wari mose ara mahoro abari ba mahoro ni ko wagirutse ukagira gutya noneho ugashyiraho mukajya mukatisha ifurusheti gutya mukurireho ntabwo biba bikwiye kubagora rwose reka njyewe rwose nshobora guhita njyewe nifatirane ibyo ariko ntabwo ukirirana he ariko urya neza ubifite utya ntabwo ibyo bikora abasirimu ariko nawe neza uragira ngo yewe ukatisha gutyo rata ariko se nuza Diane mwamuhaye ku kanyama nani n'ikirayise papa namuhaye namushyiriye mu cyumba ari mu cyumba niho ari kugaburira mamara
Ushatse kuvuga ngo kari muto mutose arimo gukubita inyama iryinyo. Yamba iryinyo rimwe abisa. Yimwe murebe. Ubonye ndabona izi nyama zo muri gatoto rwose. Zizaje zituma umuntu abikigaraza kuzirira muri gatoto. Ariko rero nuko nkubwira kari ibyo bintu nigeze kubibwira Siparanse ko namubwira urumva twa tutarabona umukozi navugana ubundi twagiye twirira ibirayi n'inyama bye ubundi tukiryamira urumva abateka bya babiri nuno akarugenda nyuze mu kintu wanwa n'abandi basaza kandi we nanyoye nzira ibiryo ntabwo mpfa kuri ibiryo bikagagira mu nkono ntibaze babayeho barya brochette gusa Yeah, Sheri, izi nyama zo muri gatoto. Zizajya zituma umuntu abikigara kaza kuzirira inaka. Ngaho dasibye navugaga. Ubundi giye harabantu nzi babayeho gutyo. Usanga bibirira za brochette gusa n'ibirayi byo mu kabari. Ubundi bakinywera inzoga bukira. Ntabwo. Kakare kana byo guteka. Naho ubundi muzehe. Ndabona amasaha yarakuze kandi Kigali rwose harimo akagendo bagira ngo rwose muduha gahusha tugende oya nta kibazo ariko mubanze murye ntabwo mubinzigira oya nabizo byarabizigira byaryane Diana afite ibye nange izange nzikuyeho ariko byo kuri ibyo uvuze nibyo kuri ya wamuganirire reka murye ariko nyine nange buri ukuntu niberaho ubundi ngende umuntu w'umutima mwiza ngiyewe nshobora kubaganiriza nkigira mu kintu hano iyo nganiriza abantu beza nkamwe nikundiye nange banyikundiye ndakareka rwose ndaganira gatika gaturika kandi ka kamera ntago nago kwibuka kukubwira ngo mutaye mugire mutereka reka ni byiza kuganira muzehe akose kibo nguwo watinze uzi kutuma nkora akazi kabiri nkakora kanjye nkakora nakawa kandi ibyo ngibyo bigatuma nshiririza inyama z'abandi zashiririye se zidashirira se kareka ngizo ndiye ni umushe ziryoshye rwose nta kibazo zifite